Rodina! Thank you.
Harya ngonye kujagiye he? Yagiye gusenga. Ubu ni saa gahe? Ni saa kumi n'ebyiri. Ahubwo kuri saa kumi n'ebyiri. Ariko kuri uburyo uzi ko uri mwiza? Koko se? Bose niko mubibona se uri mwiza rwose kurutayo kuje ehehe kuryama mutinze kandi mukabyuka kare ibya kare agakungu n'abakozi bahanze ntabwo mbishaka kandi mujye mujya mu mafilime no kuganira reka akazi nkakarangira rwose nta kundi tutagira rwose umuntu wajya ari muri magazi yasanga imyenda itasa nabi ubundi washatse ukuntu wikundisha kuri databuja nkunda njye databuja ahubwo njyewe nkunda wowe Munda wowe. Mabuja,
Ese muratinda mabuja hano mugiye? Nakubwiye ko araho ngiye kujya no kugomba kumbaza amasamara. Ah, nakuri ndi mwiza pe. Bundi bosi, bosi. Niwe wabyimenye ko to mabuja mwiza. Hari kirimisha no. Nuko ye. Hari kintu sigaho kuvuga? Mwiza pe. Rea, bosi ni ubizi. Isinge se mabuja. Genda ujya mu kazi kawe umva imbere. Genda ujya mu kazi kawe ugire vuba kandi ngiye kugenda. Wihute. Ndagushima ndaguhimbaje kuri Imana Nyamana. Ndagushima ko uri igitaragitse by'amahanga data mwiza. Ndagushima ko waturinze muri iri joro tukaba tubyutse njye n'umuryango wanjye nta gikuba cyacitse. Data aka kanya ndakwiyereka aho ngiye kwerekeza. Witeka amanaga intambwe zawe arizo sinyobora. Data ndakwereka umugabo wanjye, ndakwereka n'umwana wanjye Dani. Witeka amana ukomeze ubarinde kandi ubagirire neza. Witeka amana utwongerere imigisha. Data ndirukana imyuka mibi ya Sekibi mu izina rya Yesu. Myuka mibi y'umwijima ndirukana mu izina rya Yesu. Myuka mibi y'umwiryane ndirukana mu izina rya Yesu. Data ndakwiyereka amasaha nk'aya ngaya. Data ngo unyobore intambwe zanjye aho ngiye. Data unyobore aho ngiye mu masengesho. Gahunda z'amasengesho tugiyemo zigende neza. Witeka Mana ndakwereka na mamisheje uje kundeba. Data ngo umurinde mu nzira aho agenda hose. Witeka Mana nkweretse urugo rwanjye. Witeka Mana ngo urugirire neza. Witeka Mana ndakweretse ngo ndindire urugo. Data njya guhora ku ngoma ndakwereka na papa wo mu rugo wacu aha ngaha Data. Ndakwereka umutware wanjye ngo umurinde ubusi. Umurinde kunywa inzoga, umurinde kugenda mu ngeso mbi byose, mu izina rya Yesu. Abadayimoni b'inyatsi ndabirukana mu izina rya Yesu. Abadayimoni b'ubusinzi ndabirukana mu izina rya Yesu. Witeka Mana abadayimoni b'uburaya ndabirukana mu izina rya Yesu. Witeka Mana ukomeze tugire neza kandi ubane natwe muri byose. Data byose mbigusabye nizeye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Kwambaye neza uberewe utandukanye n'aba badamu nagega njya kureba nkategereza amasaha abiri yose. Nibyo rero buriya kubahiriza gahunda ni ibintu byanjye, maze umuntu nzi ko nagukerereje. Oya rwose ntabwo wankera. Ndabona n'amasaha yacu. Byaciye mu cyane. Ndahira. Ndacyahuze turasubiye. Merezi kofi yawe cyangwa uhinda isura. Zana niyo telefone. Thank you.
Je ne sais pas si tu es un homme.
Thank you.
Ako, uziko,
Ako izi
kugenda bawigira no murugo batabije. Wazabibabwiye se kandi ko washatse umugore kibura niki? Bibabwira se nagiye. Ariko umukobwa mu buryo nyerekanye wanyu nago nagusebya. Hagunda. Ibyo bintu byo kumbira ngo nkunda nakubwiye uzabyihorere. Ntago neza guhinduka rega. Watekereje ibintu. Nzi warumaze kungira ndari kumva ko ngiye nshobora kuva muri urugo nkagenda nzarugumamo nurambirwa uzarunsigemo. Ni ikaze rero nakoze kuza nuko mwari mubizi twagombaga guhurira hano kugira ngo dufatanyeze hamwe kureba uburyo twafashe Petit Frere ku kibazo cye amaranye iminsi na madame. Ubwo rero natangira muha umwanya akatubwira uko ikibazo giteye. Murakoze nshuti nawe muvandimwe mfitanye ikibazo n'umurisi. Umurisa namubwiye kenshi ko ntamukunda yanga kunyuma. Ntako nagize ntabwo yumva. Nkaba rero nagiraga ngo mube mwamfasha mu munyumvishirize abashe kuba yataha agasubira iwabo. Ako umugabo wanjye amenya afite ikibazo mu mutwe. Sinumva ko ntse. None se ni gute twaba twaratangiye gupanga gahunda yo kubana y'ubukwe? Twajyaga kwipanga se ariko tudakundana noneho. Ndabizi ko umugabo wanjye rwose dukundana ahubwo sinzi ikibazo afite mu mutwe. Turi hano kugira tubafashe n'abavandimwe baragize icyo babivugaho. Ariko rero ntabwo ari ngombwa ko abantu buri gihe babana bakundana. Ushobora kubana ubuzima bugakomeza, urukundo rugenda ruza gahoro gahoro. Ariko uru rubanza ni urucy'abana. Undi ni gute umuntu abana n'umuntu adakunda? Ubundi rukundo ntago baruhatiriza rwose. Si ibyo se. Ariko Kevin. Ubundi gute wabana n'umuntu udakunda? Ko urukundo rudahatirizwa. Ngenda gukunda nzakomeza gukunda wenda nashaka zanyice. Ariko muziki ibyo bintu byose murimo kuvugira mwese. Muzi ko mwita inda ya Kevin. Nose ari kurakasanga inda nzajya kuyibyarira hehe? Ako si umuri. Uravuga ngo twite inda yanjye ninjye mugabo njyenyine utera inda. Ubuse ejo bundi ko waraye ku Gisenyi namenye wararakora ibiki se? Ko wari umbwira buri gihe ngo ugiye mu matsinda y'abagore namenye uhurirayo n'abandi se? Twite inda yanjye ninjye mugabo utera inda se ntabandi baba bazi guteye inda. Ariko se Kevin ko twabanye kuva kera ko twiganye ko tuziranye bihagije ndakuzi ukunda kuvugira mu migani ubundi ko numva umugore wawe uri kumwanga ni ikibazo cyo kumwanga cyo ugomba kubana nawe ariko ngewe nkunda uyu nguyu. Ndabizi n'ubundi ukunda kuvugira mu migani kandi nawe kuko ntigeze numva avuga ngo ushobora kuba ufite ikibazo cyangwa ikibazo cy'ubushobozi bukeya watubwira. Ariko niba hajemo ikibazo cy'ubushobozi Kevin ni umuvandimwe wacu ndumva rwose twamutera inkunga akajya mu murenge. Of course. Ako kantu bye birashoboka. Umvise politike ziri hano gukora rwose politike uri kumva hano zose ntuzishyireho umutwe. Twaje hano kugira birukane Umurisi. Urabizi ko ari njye nawe dukundana. Rero ibindi bari kuvuga hano ntubyiteho. Kora icyatuza. Sibyo. Ngenda gukunda. Nta bindi ntubyumve rero. Noneho ku byo uyu mushuti wacu avuze mu by'ukuri rwose numvise muvuga ku kijyanye no kuba mwadufasha tukajya mu murenge nimba ari ibyo ubwo wenda muri sanda mukunda nta kibazo. Muri sanda mukunda pe. Bikajya muri rugendo umuvandimwe yabivuze neza ntabwo ari ngombwa abantu barabana urukundo rukagenda ruza buhoro buhoro. Muri sanda mukunda sinabivuga ibintu by'imirenge bibi. Yes. Urabyemeye? Kevin.
uvuze ngo iki umurisi uramukunda akusiko koko nta byawe umva akanzu uraheba koko ubundi nari ndambiye kuza buri munsi nkataha nakubiswe umva nanjye nzagukwerera rwose nzabona umuntu hano nanjye Nakoze kwitabira inama y'umugoroba. Nina, umeze neza? Okay. Sharon, umeze neza? Umeze neza. Ubu rero impamvu nabahamagaye nagira ngo mbashimire ku gihe tumaze dukorana muri marketing no kugira ngo turebere hamwe imbogamizi twaba duhura nazo mu kazi. Mbere yuko tujya ku mbogamizi nagira ngo nkuregere Sharon. Sharon ni umukozi wacu muri marketing. Iyo tugiye guhura n'abakiriya bashaka gukoresha mu mutwe. Iby'imyenda mwatubwiye kureshya abakiriya ntabwo bikozwa. Sharon, ibyo bavuga nibyo nanjye narabibonye. Yewe n'uyu munsi waje wambaye nabi. Urabivuga iki? Urakoze. Mu by'ukuri nize marketing kandi maze kuyigiramo uburambe bw'imyaka 5. Birashoboka yuko hari abakiriya bashobora kuza kwaka serivisi zacu bakurikiye izo zamini. Ariko abo ni bake cyane. Njyewe iyo ngiye kwakira abakiriya bacu ngomba kumuganiriza nkamwereka produits ibyo dufite, karite izo dufite n'izo ducuruza, nkanamwereka inyungu n'umusaruro azabikuramo. Ntagendeye ku ibyo by'imyambarire. Ntabwo rero ibyo by'imyambarire numva ko ari byo bishobora kudufasha mu kazi kacu. Mu yandi magambo urimo uravuguruza amabwiriza natanze y'akazi. Lena, guhera ubu uzamuwe mu ntera, niwe muyobozi wa marketing. Sharon, urirukanwe. Sura nsaba imbabazi z'iki buse bw'undi kuzamuwe mu ntera ubabajwe n'iki Sharon yirukanwe byarangiye yakwemerewe ko azisubiraho Sharon yemera kwisubiraho bose nakubabare ukajya wambara minisi yashya abakiriya kwambara minisi mbyanze pe ariko rwose namwe murimo umurangura kimwangaje nuko muri gushaka kunsaba kwambara ibimeze nk'ubusa bose wo kugira nirukanwe mu kazi basi mbyo mbara nambara zigera mu mavi amavi Sharon uracyakina n'ubuzima Muri iki gihe ntabwo hagikora mu mutwe ahubwo harakora imyenda ireshya abakiriya Lena wambaye kuko wambaye
wabafashe iki? Eh narinje gusaba akazi hano ariko nashaka kubanza kuvugana na boss. Shyiramo document aho uyandike hano. Tubangamiye agiye ariko nyine mu masaha na rimwe y'akazi usanga gusohokana na ba bakobwa tukajya ku mazi tugafata inkoko amafiriti imireti pizza n'ibindi bigiye bitandukanye rero niko naje gushiduka nyine mu mutungo wa kampani utangiye guhomba. Sha business irapfa byanga bikunze. Ugize amagendari. Wumva ibyo ushaka. Unyitondere. Ntushaka unyitondere. Icyo nzi cyo ni uko nagarutse. Kandi akazi nzakabona. Nongere nkuyobore. Uko biri kose bose hano turazibandira. Narakwirukanye n'aha nakwirukanisha. Ibyo koko bose hano muraziranye ibyo uvuze ni ukuri. Mukandi ndi bukwereka ibiro akoreramo gusa nyine muri ako kanya ntabwo ari muri office. Ukahoza avugana n'abakozi kuri reception mu kanya gashize. Taje mwereke ibiro akoreramo. Eh naje umunyereke. Ubundi se uramushakira iki kitigeze ubibwira cyangwa urashaka kumuhanguza? Ubuze kitumva ni iki? Akazi nk'aka ngaka umwanya wa posti nk'iriya ya senior manager wabwira ko wapfa kuyibona nta kantu utanze. Umbwiye ko waba wambyengera ngo ngomba byarakwigishije ariko ndumva ukiri mubisi ugeza nawe ushaka kunyirukanisha ahantu atari muri business yawe. Nakubwiraga ko boss yavuye muri office ye mu kanya gashize ariko ubungubu ndumva ashobora kuba yabonetse ubwo tugenda mujyane n'umuntu. Tugende. Ukimara kunyirukana isi yashushe nk'aho indangiriyeho. Naciye mu buzima busharira bwuzuyemo umubabaro mwinshi. Ubwo naje gufata icyemezo gikomeye njya ku isoko kugurisha imeza nk'umukandara. Imyenda yose yakiriye. Ngeze mu rugo nyambaye nirebye muri miruwari mbona birakabije. Ariko niyemeza kubyuka nyambara nkaza kugusaba imbabazi. Numvaga ko ni nyambara. Icyurantegeka cyose ndi bugikore. Bwarakeye mfata ya mbini ndayambara mfata umuhanda. Nagiye kugera ku muhanda maze guhura n'abahungu batanu bose bansaba nimero. Nanjye nirebye ndavuga ni bya bintu koko bikurura abantu. Nafashe umumotari nzana ku biro byawe. Mageze nsanga ibiro byose birafunga mu masaha y'akazi. Birashoboka ko mwari mwaratangiye gusohoka. Nagerageje gucishamo nimero yawe irananira.
ntegereza igihe kingana n'isaha nibwira ko wenda mwagiye muri break mbona ntimuje nta n'amafaranga nari mfite aransubiza mu rugo ariko numvaga ko tutabanye nabi ku buryo nimumara kumpa akazi mutaribonye imitike insubiza mu rugo ukazakura ku mushahara kubw'ibyago byanjye ntabwo byakunze nagerageje kugenda n'amaguru ngeza mu maguru arange niko kwegera umumotari mutekereza ikibazo cyanjye ngingenga njyane mu rugo yemeye kuntwara ariko ngiye kubona mbona ninjije ahantu muri geto arangije anyereka umugabo ngo uriya akora akazi kose ni mu gihe ntatekereje icyo gukora ngiye kubona mbona baranyuwe banshyize ku gitanda batangira kunkuramo imyenda nashatse kuvuza induru bamfuka umunwa umumotari aragiye kumbwira arambwira ngo ndemere umukiriya namara kunyishyura nanjye mbone kumwishyura uwo munsi nibwo namenye ko nabaye indaya natahanye umunaniro mwinshi ngeze mu rugo ndyama nk'igiti gusa nyine bwarakeye nitekerezaho ubwo naje gutekereza ibintu nakoraga muri kampani yawe ko ntakuntu ngiye nabikora nikoresha bose washakaga rero ni uyu nguyu muricana gusa hagati aho ngaho nagushinja yuko watumye mbasha kuba nahinduka rwiyemezamirimo ikijyanye na ruswa rero washakaga gutanga hano ntabwo twakira ruswa kuko dushobora kuguha akazi ukaduha ruswa maze nyuma tukazahomba ibirenze ayo waduhaye mwene data shahu mu by'ukuri ndabizi ko uri umuntu ureba kure kuva kera njye ubwo nakwirukanaga narikeneraga wowe uhita ubifata seriye warakenaga mu by'ukuri yari joke na video ya Idea Family. Ntabwo dukora video gusa, ahubwo turi guhindura ubuzima bw'abantu. Gukanda like kuri Facebook na subscribe kuri YouTube ni umusanzu ukomeye kuri twebwe. Ni kenshi abakozi bajya impaka n'abakoresha babo ku byerekeye imyambarire. Ndetse bamwe bakirukanwa ku kazi bakoraga kubera ko banze kwambara imyenda bategetswe. Ese ni iki kiba gikwiye gukorwa mu gihe umuntu agusabye kwambara imyenda ihabanye n'indangagaciro, kirazira n'umuco bikuranga?
Sharon yanze kwambara nabi bimufasha gutangiza kampani yiwe. Nawe haranira kwiyubaha, haranira uburenganzira bwawe. Icyitonderwa, iyi video ntabwo igamije kwigisha abantu ko kwambara minari bibi, ahubwo igamije gushishikariza abantu kugira amahame abaranga. Kuko muri iyi si iyo udafite amahame akuranga, umeze nk'umuntu uri kwizengurukaho mu ihuriro ry'imihanda. Kanda share wohereze iyi video ku bantu bagize ibibazo nk'ibya Sharon, ahari yahindura ubuzima bwabo. Randevu ni buri wa kane muri video nshyashya. Idea Family, turabakunda. Kwakira ruswa kuko dushobora kuguha akazi ukaduha ruswa maze nyuma tukazahomba ibirenze ayo waduhaye. Mwene data shavu, mu by'ukuri ndabizi ko uri umuntu ureba kure kuva kera. Njyewe ubwo nakwirukanaga narikeneraga, wowe uhita ubifata seriye. Waratsindaga. Mu by'ukuri yari joke. Akazi ntabwo byari byoroshye kuko hari benshi bitakunze. Nitwa Kamikazi Liliane, washinze abakozi muri kampani. Uyu munsi turakira abakozi bashyashya muri kampani, tugiye kwivuga. Murakoze. Murakoze. Nitwa Mugabo Robert, nkaba ndi umukozi mushya ku mwanya wa IT Office. Akoze. Nitwa Munezero Pisto, nandi umukozi mushyashya ku mwanya wa accounting. Murakoze. Nitwa Kalisa Freddy, nandi umukozi mushya ku mwanya wa senior manager. Murakoze cyane. Hari ibibazo twateguye,
tugiye kubikora mu matsinda buri tsinda ricara ukwaryo ubona umwana abikoze neza icyo mwicaye ni safu yakuye impapuro hanyuma musomere ibibazo cyangwa umuyobozi wa kampani aba akwiye gukorera abakozi kugira ngo batange umusoro muri kampani ni iki umukozi aba akwiye gukora gukorera umukoresha kugira ngo atamwirukana muri kampani ni ukuvuga ngo igice cya mbere kumva bituma kampani idatera imbere amakuru ku bakozi akazi ku gihe gusanga baca cyangwa bashyiramo imbaraga nyine ariko nakoze byagera ku gihe kampani yatembere kudakurikiza amabwiriza ako kantu Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
mureke twakire umukozi wa kampani. Ari nawe boss. Kwa Sharoni aba nange ndi umukozi muri no company by'umwihariko nkaba ndi n'umuyobozi wayo muri iyi minsi. Murakoze cyane. Hari umuntu waba ufite ikibazo? Murakoze nshuti bavandimwe, burya icyo umuntu abibye ni icyo asarura. Iyo ko mundeba hano mbere yuko nza, nakoze ibitendo byinshi bigiye bitandukanye, kugeza ubwo amafaranga nari mfite yahombye kubera kubura ubwenge. Twumvikane, mureke twumve ibyo mugenzi wacu avuga. Ntababeshye, njye ubwo nazaga muri no kampani asanga bose ari we muyobozi w'iyi kampani, nahise ntakaza icyizere, numva ko ntazabasha gutsinda n'ikizamini kabisa. Ariko burya itabaza rimwe ryabasha kwirukana umwijima ku buso bungana na hegitari yose. Bose ibyato ko isi ntisakaye, buri wese yanyagirwa. Mwarakoze ku makazi. Mwakoze gukurikirana video ya Idea Family. Ntabwo dukora video gusa, ahubwo turi guhindura ubuzima bw'abantu. Gukanda like kuri Facebook na subscribe kuri YouTube ni umusanzu ukomeye kuri twebwe. Ni kenshi abakozi bajya impaka n'abakoresha babo ku byerekeye imyambarire, ndetse bamwe bakirukanwa ku kazi bakoraga kubera ko banze kwambara imyenda bategetswe. Ese ni iki kiba gikwiye gukorwa mu gihe umuntu agusabye kwambara imyenda ihabanye n'indangagaciro, kirazira n'umuco bikuranga? Sharoni yanze kwambara nabi bimufasha gutangiza kampani yiwe. Nawe haranira kwiyubaha, haranira uburenganzira bwawe. Icyitonderwa, iyi video ntabwo igamije kwigisha abantu ko kwambara minari bibi, ahubwo igamije gushishikariza abantu kugira amahame abaranga, kuko muri iyi si iyo udafite amahame akuranga umeze nk'umuntu uri kwizengurukaho mu ihuriro ry'imihanda. Kanda share wohereze iyi video ku bantu bagize ibibazo nk'ibya Sharoni, ahari yahindura ubuzima bwabo. Rendezvous ni buri wa kane muri video nshyashya. Idea Family turabakunda.